ndabasuhuje kandi mbifuriza kugira ibihe byiza mu mwese mukurikiye televiziyo Rwanda. Nge ndi Bonaventure Cyubahiro, tujye kuganira mu kiganiro dusangira ijambo, aho tujye kuganira ku mutungo kamere ndetse n'ibidukikije. Ese umuntu ashobora kubiha agaciro gute? Ese bituma ari iki? Ese biri kubungwabungwa gute hano mu Rwanda, yaba ari umutungo kamere w'amazi, w'amashyamba ndetse no kubungabunga ikirere, ubumenyi bw'ikirere? Ibyo byose nibyo tugiye kuganiraho, kuko muri uku kwezi niho n'iminsi mpuzamahanga yashyizweho izirikana kuri ibyo byose mbabwiye iba hano mu Rwanda, hari uko bari kubitegura. Akaba ariyo mpamvu twakiriye Prime Ngabonziza, umuyobozi mukuru w'ikigo gishinzwe umutungo kamere w'amazi hano mu Rwanda. Tubahaye ikaze. Murakoze. Turi kumwe kandi na Jean Pierre Mugabo, umuyobozi mukuru w'ikigo gishinzwe amashyamba hano mu Rwanda, namwe tubahaye ikaze. Murakoze. Turi kumwe kandi na Emma Bregahigi, ni umuyobozi mukuru w'ikigo gishinzwe iteganyagihe n'imihindagurikire y'ikirere hano mu Rwanda, tubahaye ikaze. Murakoze. Reka tuganire ku bigendanye ni reka duhere ku bigendanye n'amazi. Uyu munsi ni umunsi mpuzamahanga wahariwe amazi. Umuntu yavuga ngo umunsi mwiza nk'amwe mushinzwe iby'amazi, ariko kubungabunga amazi, tumenyere ko amazi tuyakoresha tuyabona atemba, kuki abantu bashobora kubungabunga amazi? Murakoze. Amazi ni umutungo kamere, ariko kubona ngo tuyabona atemba, ariko abafite ahaturutse. Aha navuga yuko mu gihugu cyacu cy'u Rwanda amazi hafi ya yose, navuga yuko aturuka ku mvura tubona buri mwaka, ayo mazi akaza ariyo yinjira mu butaka akajya mu migezi, andi akajya mu biyaga, andi agakoreshwa. Iyo mvura rero isi hari ikindi gice nacyo gisubira hejuru gukora indi mvura. Ariko kubungabunga umutungo kamere w'amazi ni inshingano zacu, kuko ni ngombwa, kuko tutawubungabunze ngo tufate neza, n'ayo mazi tubona, n'ayo mazi tubona ari menshi ari aho ngaho, yaducika ntatugirire akamaro, ahubwo ugasanga tugize ibibazo kubera kutagira amazi. Amazi rero arabungwabungwa, kuko aba yaje aturutse ku mvura akagera ku butaka agakoreshwa, andi akajya agacengera munsi mu butaka akajya mu nzuzi nk'uko nabivuze. Ariko iyo adafashwe neza ngo hashirweho ibikorwa remezo biyafata, ibikorwa remezo hanavuga nko ibikorwa remezo bijyanye no gufata neza ubutaka, cyane cyane ko iyo ubutaka butameze neza, budafashwe neza, buri amaterasi ameze neza, ibiti bivangwa n'imyaka bizana ifumbire ngo ubutaka bukomere, atwarwa ya mazi, hakuba igisubizo aba ikibazo, kuko ateza isuri. Hako tuyafata ngo atugirire akamaro, ahubwo akadutwara na bwa butaka buhingwa. Ni ukuvuga ngo rero amazi arabungwabungwa, hari uko ibyo bikorwa remezo dushyiraho, hari ingomero twubaka kugira ngo tuyafate akoreshwe mu gihe cy'izuba se, cyangwa se akoreshwe mu kuhira, cyangwa se akoreshwe no mu kuyageza ku bafatanyabikorwa cyangwa abagenerwabikorwa. Kuko amazi muri rusange iyo urebye, iyo turebye neza, agira uruhare ku bice bigera kuri 78% mu iterambere ry'igihugu. Aha ndavuga mu nganda, ndavuga mu buzima busanzwe bwa buri muntu, mu buzima bunyuranye. Nta mazi muri make ibyo wumva ko nta buzima. Ni ukuvuga ngo kuyabungabunga rero ni inshingano za buri wese, ni inshingano za buri muturarwanda, ni inshingano z'umuntu wese utuye ku isi. Ibyo turi buze kugaruka tumenye se umuntu yabungabunga gute aya mazi. Ariko amazi agendana n'amashyamba, twiga bavuga ngo amashyamba akurura imvura. Amashyamba yo bihagaze bite mu kuyabungabunga ubungubu? Niryo zuba turi kubona muri na minsi, cyangwa ibintu bihagaze neza mu kubungabunga amashyamba? Bana Jean Pierre, murakoze. Wenda turaza kubijyamo nidutangira kuvuga mu by'ukuri ukuntu amashyamba tuyabungabunze. Ariko amashyamba yacu ni amashyamba, tumaze kugera ku mashyamba agera kuri 33.4% by'ubutaka bwose igihugu gifite. Harimo amashyamba y'amaterano, dufite
pariki tizigera muri enye igihugu cyacu kimaze gukora twavuga pariki ya Kagera pariki y'Ibirunga gishwati mukura ndetse na pariki ya Nyungwe ndetse hari n'utundi dushyamba kimeze tugiye turi ahantu hatandukanye niyo shusho rero muri rusange nabaha icy'ingenzi nuko amashyamba yacu afite 30 n'ibice bine by'ubutaka bwose igihugu gifite tutabariyemo imigezi n'ibiyaga ntamwe mwifuza se ko bigomba kugera nko kuri kangahe cyangwa mwararengeje cyangwa muracyari hasi twifuza kugera kuri 30% muri 2022 twarengejeho gatoya ariko tuza kubona muri izindi mbogamizi amashyamba ubuso burahari ariko wareba ukuntu abungabunzwe yaba ari abaturage ari leta ndetse n'akarere ugasanga hari ibyo twakongera kunoza neza kugira ngo tugire ubuso ariko tugire n'amashyamba nanone afite ibyo twakita productivity umusaruro byose bigendana n'ubundi n'ikirere ubumenyi bw'ikirere ikirere cyangiritse ibintu birapfa imvura ikagwa ari nyinshi ababare kwifuza amazi ibi bintu Meteo Rwanda ikorana ite n'ibi bigo ibigo mumva byabafasha gute kugira ngo cya kirere kiri mu mutungo kamere nacyo kiri mu bidukikije kibashe kubungabunga murakoze nk'uko bagenzi banjye bari bayikomojeho Meteo Rwanda ni ikigo cy'igihugu gishinzwe ubumenyi bw'ikirere kikaba nk'uko amazi n'amashyamba twese duhuriye mu rwego rw'umurimo rw'ibidukikije hamwe n'umutungo kamere ibyo bajya bita sector cyangwa sector nk'uko mubibona n'iminsi twizihiza amashyamba amazi n'ubumenyi bw'ikirere iba mu kwezi muri uku kwezi turimo kwa gatatu amatariki akurikiranye ne byose biragendana nk'uko premier yari yabanje kubikomozaho hari amazi amwe asubira mu kirere kubyara imvura yavuze yerekana ni nk'urugendo rw'ayo mazi rw'iyo mvura ibije n'uburyo ishobora gusubirayo ayo mazi atemba mu migezi aragenda yose akajya mu biyaga no mu nyanja aho rero niho haba n'indi soko y'indi y'amazi azamuka abyara imvura iyo amashyamba rero atabungabunzwe cyangwa ibidukikije bitabungabunzwe habaho ihumana ry'ikirere iryo humana ry'ikirere rigira ingaruka rero ku hakazamuka ubushyuhe buhindura imigendekere y'uburyo imvura ugukayuka kw'amazi ari mu biyaga cyangwa mu nyanja azamuka ari menshi yagera mu kirere akaba yabyara ya mvura ishobora kuza ari nyinshi ikaba yateza ibibazo nk'uko mwabonye muri uyu mwaka intego y'umwaka ku bijyanye n'ubumenyi bw'ikirere ifitanye isano n'amazi aho igira iti inyanja ibiyaga isoko y'ikirere cyacu n'ibihe bifitanye isano rya bugufi kandi rihoraho ku buryo hamwe habaye ikibazo giteze abandi ingaruka zitugeraho twese ni kimwe n'uko n'amashyamba iyo habayeho kuyangiza kandi asukura wa mwuka uhumanya ikirere icyo gihe bigira ingaruka haba ku migwire y'imvura ari naho tugira ibibazo nanone no kuri ya mazi dukoresha mu nk'uko bari bavuze ko amazi ari ubuzima amazi ni ubuzima ariko hari ibyo mwavuze byo kuyabungabunga uvuga ngo ni inshingano ya buri wese ariko kugira ngo umuntu yumve ntitugomba kubungabunga amazi ayabungabunga gute hari umuntu wibereye mu rugo iwe hari n'undi uri mu gishanga kubungabunga amazi byabikorwa bite bikorwa nande bikorerwa hehe kubungabunga amazi ni inshingano za buri wese ni ukuvuga ngo imvura iragwa ikagwa ku butaka ni ukuvuga ngo ikintu cya mbere ni ugushyiraho ingamba cyangwa se gukora ibikorwa bituma amazi yinjira mu butaka ntacyo yangije ni ukuvuga ngo tugomba mfatiye nko ku rugero nko gufata neza ubutaka tugomba muzi ku gihugu cyacu gifite ubuhaname bunini kigizwe ahanini n'imisozi miremire uretse igice gito cyo mu ntara y'iburasirazuba ahandi ntara y'iburengerazuba
intara igice cy'amajyaruguru igice kinini cy'amajyepfo usanga ari imisozi miremire ni ukuvuga tugomba gushyiraho ibikorwa bijyanye n'ibifasha kugira ayo mazi tufate amenshi dutakaze make cyane ni ukuvuga ngo ni ugushyiraho ibikorwa remezo nk'uko nabivuze ahashoboka tukubaka amaterasi y'indinganire murayazi amaze kuba menshi mu gihugu tugatera aho bidashoboka tugaca imirwanyasuri baturage bakikira imirwanyasuri mu mirima yabo bakahatera ibyatsi bifata ubutaka bakahatera ibiti bifata ubutaka bifumbira n'ubutaka kugira ngo ya mazi naza ntazabone hako atera isura manuka mu kabanda ajya mu migezi ahubwo yinjire mu butaka akoresherezwaho andi ajye munsi mu butaka kugira ngo azagende gusubiza amazi yatwawe n'ubushuhe mu biyaga no mu migezi aho ni ikintu cya mbere ikintu cya kabiri ni ukufata neza inkengero z'ibiyaga inkengero z'imigezi haterwa ibiti bifata izo nkengero kugira ngo nayasuri isayo ntije muri ya mazi ngo ajye kuyangiza usange imirimo yo gufata neza amazi ahubwo ibaye myinshi kurusha kuyibungabunga ikindi gice cya gatatu navuga nuko amazi akoreshwa amazi tugomba kuyakoresha neza tuyafata nk'umutungo kamere w'abatuye isi w'abatuye u Rwanda ni ukuvuga ngo hagakoreshwa amazi mu gihe ari ngombwa ni ukuvuga ngo hagacika umuco wo kumva yuko amazi ari nk'impano abantu bafite impano y'Imana reka tubivuga gutyo kuko adafashwe neza araducika ahubwo akajya guteza imbere abaturiye hepfo y'ibihugu byacu kuko atwara bwa butaka nayo akagenda ugasanga ahubwo hako atubera igisubizo ashobora kutubera umugogoro kubera ko ubutaka bwagiye tugashaka amafumbire mvaruganda tugashaka ibindi by'inyongeramusaruro kandi twari kuyafata neza akatubyariza tukayabyaza umusaruro ikindi tugomba kuyafata neza kuko navuze yuko ubuzima bw'iterambere ry'igihugu no mu buzima busanzwe amazi ni ingenzi hafi 80% bw'iterambere ry'igihugu rifite aho rihurira n'amazi hafi ubuzima bwacu bwa buri munsi bufite aho buhurira n'amazi hafi imibereho yose ifite aho ihurira n'amazi ni ngombwa yuko rero buri muntu aba ijisho rya mugenzi we iyo leta yica rikavuga ati abantu nibave mu bishanga bave gutura mu bishanga buri ibishanga ni nka navuga ni nk'impyiko ni impyiko zisi cyangwa se ku muntu ziyungurura amazi nibyo bituma hepfo tubona amazi meza ni ukuvuga y'ibishanga bidafashwe neza ngo bikoreshwe icyo byabugeneye amazi ava hejuru ku misozi azagere mu bishanga aruhuke hanyuma yiyungurure ni hahandi bya bishanga bizamo isuri amazi akabura ibishanga ugasanga ntibigikora akazi kabyo n'ay'amazi meza dushaka ntituyabone ikindi ni ukuyakoresha neza mu ngo tugaca umuco wo gusesagura hagakoreshwa amazi akenewe atari amazi yo kuyasesagura ngo ni umutungo uri aho ngaho utazashira kuko ariya dusesa ariya asesagurikwa akoreshwa adakoreshwa yakagombye kujya mu bindi bikorwa bibyara inyungu bibyara umusaruro wenda aho ribuze kuba dusobanura ku buryo umuntu uri mu rugo akoresha amazi gute kujya mu byo mu yandi mazi akora ibikorwa by'iterambere ariko reka tugaruke gato ku bigendanye n'amashyamba mwavuze ko mugeze kuri 34 mwageze kuri 34 amashyamba yari yaravuyeho hari harabaye imbogamizi aratemwa byagenze bite kujya ngo muvuge ngo turishimye nibura muri 2020 twageze kuri 33 ni 34.4 34.4% ni ukuvuga ngo buri myaka runaka leta igenda ishyiraho ikigereranyo cy'ahantu ishaka yifuza kugera iyo 34.4% twari tutarayigeraho mu myaka yatambutse hanyuma muri DPRS ya mbere ndetse n'iya kabiri leta ivuga yuko izagera kuri 33%
by'ubuso bwose buteha amashyamba ugereranyije n'ubuso bw'igihugu. Kuva icyo gihe rero hajyaho ingamba zitandukanye zo gutera amashyamba, abaturage batuye igihugu cyacu bakangurira gutera amashyamba kugira ngo umubare ubashe kuzamuka. Urazamuka bigeze muri 2019 dukora icyo bita mapping cyangwa se tukora ikarita y'igihugu cyose kubijyanye n'amashyamba. Tubona rero yuko iyo karita igaragaza ko ubuso bw'amashyamba ugereranyije n'ubuso bw'igihugu ari 34%. Ni ukuvuga ngo mbere hari amashyamba ariko atageze aho ngaho, kuko n'ubundi murabizi yuko ishyamba ritera ariko hari n'ibindi bibe bigenda bikoreshwa. Hari agenda avaho bitewe n'impamvu zitandukanye, bitewe n'indi mishinga igihugu kiba gifite guteza imbere, yaba ari ku rwego rw'umuturage cyangwa se ku rwego rwa Leta, aho ishyamba runaka rishobora kuvaho. Twari tuvuze ngo rero reka tugire nibura 33% twitaye kuri izo proje zose zishobora gutuma ubuso buhinduka. Amahirwe rero twageze nuko twese twarabigezeho, ariko urugendo ruracyari rurerure, kuko n'ubundi ibikenera gukuraho amashyamba, ibikenera gukoresha amashyamba biracyari byinshi, ku buryo n'ubundi dusaba yuko abantu ahashoboka hose abantu batera amashyamba ahabigenewe, of course, ariko nanone n'ayahari tuyabungabunge neza, kuko ngira ngo ari nayo mpamvu buri mwaka u Rwanda rugira cyangwa se rwifatanya n'isi yose kwizihiza umunsi mukuru w'amashyamba. Nk'uko tunabivuga, twebwe umunsi wacu wizihiza ku itariki 21 z'ukwezi kwa gatatu kwa buri mwaka. Ni igihe rero tuba tugomba kuza twese tukifatanya n'isi kugira ngo twizihize uwo munsi, ariko nanone twibuka akamaro amashyamba afitiye abatuye isi, yaba ari ku buzima bwacu bwa buri munsi. Kuko ngira ngo murabizi nk'uko babivuze, ntabwo twabona umwuka duhumeka amashyamba adahari. Iyi mvura tuvuga ari nayo iza ikihuza n'amazi, ntabwo yaboneka, ndetse niyaboneka yakangiza byinshi kurusha akamaro yagira igihe imisozi yacu itaba ifashwe n'amashyamba, ibiyaga byacu bitaba bikikijwe n'amashyamba. Ayo mashyamba yose agira uruhare rwabo ari mu buzima bwacu bwa buri munsi, mu guhumeka, mu kugira umwuka mwiza, ariko kandi noneho no mu iterambere ry'igihugu. Ariko ukiri aho ngaho, ko tubona Kigali buri munsi, si n'Ikigali gusa, hinjira amakamyo y'amakara kandi bavuye muri aya mashyamba. Amashyamba ntari gucika buriya cyangwa nawe mwarimu arateye, bihagaze bite kuri aya makara tubona yinjira Kigali? Ni nayo mpamvu nyine tuba twaje uyu munsi kugira ngo tuvuge ka kamaro, ariko tunabwira abantu ngo nubwo akamaro k'amashyamba kakirime ari kanini, ariko amashyamba tutayabungabunze neza igihugu cyacu cyahura n'ibibazo. Ngira ngo wari ukomeje ku kibazo cy'amakara. Amakara aracyari menshi cyane mu gihugu akoreshwa, ariko by'umwihariko Kigali buriya ikoresha amakara ageze hejuru ya 72% y'amakara yose igihugu kiba cyakoze. Biravuze ngo kandi Kigali none niyo hantu hari hashyizwe ubushobozi, hashyizwe ingamba zo kuba za gazi zishobora kuboneka, abashoramari niho bari, bityo dushobora kugabanya amakara akoreshwa mu mujyi wa Kigali. Ari naho dukangurira abanyarwanda bose muri rusange n'abantu bakora iyo business kugira ngo twese nk'abanyarwanda bafite ubushobozi, kuko buriya Kigali urebye ifite n'ubushobozi ugereranyije n'ibindi bice by'igihugu. Nuvuga kuba twava ku mubare turiho kuri Kigali ku bijyanye no gukoresha amakara tukagabanya, ni ibintu bishoboka. Uyu munsi ntabwo wenda sinzi niba uyu munsi ari cyo gihe tugiye kubivuga, ariko turaza gukangurira abantu ko baza gufata ingamba zo gukoresha ubundi buryo butari inkwi, butari amakara, kugira ngo amashyamba yacu akomeze abungwabungwe. Kuko uko abaturage biyongera niko abantu niko ibikenerwa bikomoka ku mashyamba byiyongera, niko uwo muvuduko ushobora kwiyongera igihugu cyacu kigahura n'ibibazo ku bigendanye n'uwo mutungo kamere dufite. So Abanyakigali rero ariho twese abenshi bashobora kuba bari, ariyo ikoresha amakara ageze kuri 72% yinjiramo amashyamba. Twapimye tugasanga nibura hegitari 380 muri Kigali zikoreshwa buri cyumweru kuri Kigali gusa. Tuza gusaba yuko mu by'ukuri duhora tubivuga, duhora tubisaba, ariko abantu bakomeze babishyiremo ingufu kugira ngo bajye ku bundi buryo bwo gukoresha butari inkwi gusa n'amakara. Hari nka Meteo Rwanda, hari ikibazo cy'imihindagurikire mubona mu Rwanda, kuko isi yo tubona ko ikibazo cy'imihindagurikire kiri kugenda kiyugariza ku Rwanda, aho bihagaze bite ku bintu bigendanye n'imihindagurikire? Murakoze. Ku bijyanye n'igihugu cyacu, dufite ibipimo by'igihe kirekire
ibyo bipimo rero iyo bisesengurwa nibyo wifashisha ureba ese hari impinduka zirimo ziba icyo gihe ni ibipimo ntago ari by'imvura gusa nubwo ariho yero twibanze uyu munsi hari n'ibipimo by'ubushyuhe nabyo umuntu abagomba gusesengura mu gihugu hose ahantu hatandukanye ahagiye hari amastasiyo afata ibyo bipimo kandi by'igihe kirekire hari ibipimo by'igihe kirekire nka stasiyo imaze kurenza imyaka 40 ushobora kubona ibipimo byo mu myaka 40 yashize ku buryo mu kubisesengura ubona ikigereranyo ese uko mbere hari ikirere cyari kifashe niko n'ubu ngubu kifashe aho ni ku rwego rw'ibipimo bigaragaza ko hari mu bice bitandukanye ajya ari impinduka kimwe nk'uko no ku isi hose ikibazo cy'imihindagurikire y'ikirere gihari natwe cyatugezeho iyo dusesenguye ibipimo biragaragara hari nibindi umuntu adakoresheje ibipimo washobora kubona n'amaso nk'abari nko mu rwego rw'ubuhinzi niba kubwira ati gena rimenyereye ko igihembwe cyanjye cyihinga niba ari A cyangwa niba ari B umuhindo cyangwa itumba akubwira ati sigurutya cyajyaga cyitwara akoresheje ubunararibonye gusa aho rero niho tunasesengura tukajyanisha n'ibipimo dufite ku buryo bigaragara aho ushobora kwerekana impinduka haba ku bushyuhe aho bwagiye buzamuka cyangwa ku migwire y'imvura ku migwire y'imvura ho hari twabishyira mu byiciro bibiri imvura ishobora kwiyongera mu ngano nyinshi igwa mu gihe gitoya n'indi ishobora kuba ku gipimo cy'umwaka cyangwa cy'igihembwe aho ibyo byose biba bigombwa kwitabwaho kwetumese ni ingano yose y'imvura twajyaga tubona mu mwaka yahindutse cyangwa ingano ishobora kudahinduka ahubwo noneho bya bihe by'imvura nyinshi bikiyongera inshuro imvura nyinshi iboneka bikiyongera ariko noneho akazanyuramo noneho n'ibindi bihe hagati noneho habonekamo noneho nk'izuba mu gihe bitari bimenyerewe ibyo ni ibipimo byose bifatwa kandi bigasesengurwa bikatwereka iyo shusho yuko duhagaze ku bijyanye n'imihindagurikire y'ikirere ni naho ibyo bipimo ni byo shingiro yo kugira tubona ayo makuru akaba ariyo yifashishwa n'izindi nzego z'imirimo kugira ngo hagire icyakorwa kugira ngo tubashe guhangana n'iyo mihindagurikire y'ikirere bana Jean Pierre reka tugaruke gato ku birebana n'amashyamba tumenyereye ko umuturage ahinga ishyamba kugira ngo azarisarure mu byarire inyungu ibyo kumubwira ngo nizatanga umwuka hari menya babizi ari bakeya amashyamba muri gutera kuri 34% si menshi mu Rwanda ubu ngubu ubutaka ntimuri kumara abantu bagakwiye gutura oya ntabwo amashyamba ari menshi kuko amashyamba yose ari 34% kugira ngo ntabwo ari 34% ni 34% ni byo bamaze gutera niyo ntego mwari mufite niyo mashyamba igihugu gifite ariko ayo mashyamba harimo amashyamba navuga ko ari kimeza ayo ntabwo akoreshwa harimo ngira ngo za parike nababwiye ziriya parike enye hari n'utundi dushyamba naho twakimeza turi mu gihugu ahantu hatandukanye bavuze udushyamba twa Busaga udushyamba twa Ibanda Makera ni amashyamba ya kimeza aba adashobora mu by'ukuri leta yafashe gahunda y'uko atazasarurwa kuko ni umutungo kuba ari kimeza bifite icyo bivuze bituma rero ngo adasarurwa ndetse na za parike muzi ko ni amashyamba atari ayo kubyaza umusaruro hanyuma rero amashyamba yandi ashobora kubyaza umusaruro nayo ari muri ayo ngayo 30% urebye rero icyo dukeneye kugira ngo abanyarwanda bashe kubaho babone ibyo bakoresha mu bucana babone ibyo bakeneye mu mbaho zo gusakara ibintu bitandukanye usanga ahubwo amashyamba yakongerwa kandi ubuso buracyana hari ndetse nayo dufite yanakongererwa umusaruro umuturage rero ugiye gutera ntabwo tumubwira ngo atere kubera ko ishyamba zarisiga aho ngaho gusa rikatanga wa mwuka ahubwo ibi byose biragenderana waratera kugira ngo bizamubyarire inyungu kuko araritera igihe cyagera rimaze kwera akarisarura ariko kandi twebwe tuzi na za nyungu rifite nubwo riteye azabyara umusaruro ariko n'ubundi rizatanga na bya bindi twavuze rizakurura imvura rizatunganya wa mwuka
ariko kandi umuturage we agomba kureba na za nyungu ze gusa icyo tumusaba nuko arisarura rikuze kuko yasaruye igiti kidakuze nta nyungu abonamo ariko kandi byangiza n'uducikije muri rusange ariko umuturage we agomba kureba igiti kimubereye kigomba gutanga umusaruro ku byo yifuza ariko za nyungu za zindi zitari utabasha kuvuga ngo ni izi ngizi izo nazo igihugu kizazibona ese ubu gusubiranya amashyamba biroroshye ko mwatubwiye ko ikigali haza hektari zinga iyo mugiranyije amakara aza hektari mwatubwiye ko ari mirongo mubona batumye hektari zinga mu cyumweru twabonye ari hektari zishobora kugera muri 380 zisubiramo guterereza mu bushakashatsi twakoze mu gihe cy'icyumweru turareba ngo amakara yinjira muri Kigali angana gute aho twabonye ko imifuka ni buri 361 byinjira muri Kigali tubishyize mu hektari biba 380 ariko navuga ngo ava muri abantu batandukanye amwe ava mu baturage amashyamba y'abaturage ari nahava menshi gusubirana ibyo bice ntago ari ibintu byoroshye ntago ari ibintu byoroshye ko gutera igiti biroro ariko bari kugisubiranya bisaba n'ingengo y'imari nini ari naho ngira ngo dufite inzego zibishinzwe ku rwego rw'akarere n'umurenge bafite batanga ibyangombwa bakurikije ko ishyamba rikuze amwe mu mashyamba ntirwe tugira ashobora gusarurwa inshuro zirenze imwe ushobora gutema ukongera mu gihe runaka rigatanga ibikomoka ku mashyamba ariko ishyamba kurivugurura ntago ari ikintu cyoroshye ari nayo mpamvu tuvuga ngo hasarurwa amashyamba gusa akuze atari bya biti twita imishoro ariko kandi ngira ngo murabizi ko twanakoze ubukangurambaga bwo guhagarika ikoreshwa ry'imishoro mu kubaka cyane cyane mu mujyi wa Kigali no mu turere tw'imijyi aho bakoramo ibikwa bigatwara ibikomoka ku mashyamba byinshi ariko hasaruwe igiti gikuze gahunda zo gutera zigakomeza gusazura nabyo bigakomeza twakomeza kugira iyo balance ku buryo bitateza ikibazo igihugu prime turimo turabona mutubwira abantu ngo biga gufata amazi katumenyereye kuko ari ukubungabunga ibishanga bagatera ya migano ya metero ariko turi kubona Kigali igenda ipavomwa umunsi ku wundi ya mvura yanagwa yamaze akigendera akigera muri ya migezi ashobora guteza ibibazo iki kintu cyo muhangana gute nacyo cyo kuba amazi agenda bitewe n'uko abantu bari kugenda bapavoma ibiti babitema mu mujyi wa Kigali cyane mu yindi mijyi nta giti kigaruka mubivugaho iki ni ikibazo ikibazo ariko gupavoma byo ntabwo navuga yuko ari ikibazo gikomeye mu rwego rwo gufata neza umutungo kamera w'amazi ahubwo ikibazo ni byo gutema ibyo biti bitakurikijwe gahunda yo kubisarura se cyangwa se kuko haba hari impamvu byatewe nk'uko bayivugaga uretse umurimbo ariko biyungurura n'ikirere naho ubundi kubyerekeranye ngarutse ku mutungo kamere w'amazi aha mu mujyi wa Kigali murabizi mujyi wa Kigali usa nk'uri uri mu misozi ariko kandi haraho imisozi hanamiye umujyi wa Kigali aha rero igikenewe nuko hagomba kubahirizwa igishushanyo mbonera cyagiyeho ahagomba kubakwa hakubakwa no gukurikiza amategeko ajyanye n'ubwubatsi kuko mu mategeko y'ubwubatsi bavuga yuko wubaka inzu ariko ugomba kubaka ni n'uburyo bwo gufata ayo mazi ava ku gisenge cyawe yaba ari inzu utuyemo cyangwa izindi nzu zifatiye kuyo utuyemo ariko cyagiye kigaragara umuntu arubaka hanyuma akarekeraho ibyo gufata amazi y'imvura akabyihorera ibyo rero nibyo usanga harimo ibibazo bibiri gufata amazi y'imvura bimaze ikize gufata amazi y'imvura iyo utayafashe aragenda agatera isuri hepfo hepfo yawe akangiza umuturanyi utuye hepfo y'iwawe icyo ni kimwe ikindi cya kabiri atera za ruhurura ruhurura muzi ingaruka ya ruhurura ni ibibazo kuko itangira buhoro buhoro kugira rero ibyo bicike ni ugufata amazi y'imvura abatekinisiye baba bahari bereka abubaka uko bagomba kuyafata bakumva yuko mu giciro cy'inzu harimo n'igiciro cyo gufata amazi y'imvura ayo mazi akoreshwa no mu yindi mirimo ya buri munsi
haba mirimo y'isuku ikorwa mu rugo haba kuhira ibyo umuntu aba yateye cyangwa se akarima k'ikoni kuba gafite na bya biti ibyo nibyo dushobora gukoresha mu gukoresha muri ya mazi y'imvura andi akaba yakoreshwa mu bindi bikorwa biterambere ikindi cyakabiri harimo ni no kugira isuku mu byo dukora amazi yadafashwe neza aragenda ni yandi usanga agenda karika hantu hatabugenewe akaba yateza n'indwara no kuvuga ngo gufata amazi y'imvura birimo uburyo bw'ubukungu kuko akoreshwa mu mirimo ituzanira inyungu ikindi cyakabiri akayoborwa ahantu habugenewe mu bishanga kugira ngo agende azakoreshwe asigaye yisukwe mu migezi tuzakomeze tuyakoreshe neza kuko ni umutungo kamere nka Meteo Rwanda nimwe umuntu yavuga ko muri umutima w'igihugu ugomba kumenya nimba nta kibazo kiribuze kuva mu kirere kikangiza ibidukikije tuziga tubona amatangazo muburira abantu ko ashaka kugwa imvura idasanzwe ubushobozi mufite ubushobozi bwo kugaragaza ikintu gishobora kuba kigiye kuba kugira ngo abantu bamenye uburyo birinda no ku buryo bashobora kwibungabunga no kubungabunga n'ibindi hano mu gihugu murakoze ubushobozi burahari mu magambo avunagwe na gushyira mu byiciro bibiri hari ubushobozi ku rwego abantu bakora muri iyo service twe dukoramo hagiye habaho ibyiciro bitandukanye byo kuzamura urwego ku bijyanye n'ubumenyi kugira hazamurwe ubumenyi aho Leta y'u Rwanda yafashe igihe kinini na n'ubushobozi bwinshi kugira ngo icyo cyiciro cy'abakozi dukora muri service z'ubumenyi bw'ikirere twese tuzamura urwego rw'ubumenyi icyo ni icyiciro kimwe navuga kijyanye n'abakozi bakora muri service y'ubumenyi bw'ikirere hakaza n'ikindi cyiciro cya kabiri kijyanye n'ibikoresho dukoresha kugira ngo haba mu gufata ibipimo haba no kubisesengura hose hifashishwa ibikoresho ibyo bikoresho rero ubu ngubu Meteo Rwanda ifite ibikoresho bigezweho ku rwego mpuzamahanga uko haje igikoresho gishya ni nako umumaro wacyo uba ufite ukuntu wisumbuye ku cyari gisanzwe ibyo rero bijyanishwa na bwa bumenyi twavugaga nari nahereyeho bw'abakozi iyo ibyo tubashije kubijyanisha byombi nk'igihugu ibipimo birafatwa ahantu hatandukanye kandi nibyo shingiro aha wenda twakomeje kuvuga ku bipimo dufatira ku butaka hari n'ibindi bipimo bya satellite hakaba n'ibindi bipimo bya radar iyo ubwo bwose ubwoko bw'ibipimo buhari kandi bw'igihe kirekire bifasha mu gusesengura amakuru kuko rero ibyo bipimo biba ari byinshi cyane bisaba ubwo buhanga n'ikoranabuhanga kugira ngo habashe kwihutisha gusesengura ibyo bipimo iryo koranabuhanga rero naryo rirahari n'abagomba kubikoresha kugira ngo bya bipimo babibyaze amakuru ayo makuru rero niyo warukomojeho ngo amakuru dutangaza amakuru niyo aza nyuma yo gusesengura ibipimo ubushobozi bwo gusesengura ibipimo mu gihe kingana gute bingana gute icyo gihe biterwa n'icyiciro niba ugiye gutanga amakuru y'amezi atatu ari imbere hari ibipimo usabwa niba ari ibya none tugiye gutanga nimugoroba byo kuvuga amasaha atandatu nabwo hari ibipimo by'ibanze bigomba kuba bihari kuko amakuru atangwa na Meteo Rwanda ari mu byiciro nayo hari amakuru y'igihe kirekire ukwezi amezi atatu hari n'andi makuru wenda y'igihe kigereranije mu minsi icumi iminsi icumi iri imbere haraba hifashe gute hakaba n'amakuru ya buri munsi cyangwa buri masaha atandatu hari n'andi makuru ariko yatagira igihe aho hagaragaye impinduka idasanzwe ayo ntategereza ngo ndaza kuyavuga saa sita cyangwa ryari aho abonekeyeyo ahita hari imiyoboro itandukanye dukorana n'abafatanyabikorwa kugira ngo ayo makuru abashe guhita agera ku bantu ku gihe kuko gutegura amakuru ni kimwe ariko ajyanye n'ubumenyi bw'ikirere kuko abagomba afasha mu mutekano w'abantu n'ibyabo iyo agomba kugira uburyo yihutishwa kugera ku bayakoresha kuko habayemo gukererwa gato uyakoresha ntabwo yababashije kwirinda impanuka kandi byagaragaraga ko ikirere gishobora guteza ikibazo bitameze neza wenda mbere yuko ngaruka kuri primen nshaka kubabaza amakuru yanyu muyaha abandi
ndaguha urugero nk'umuturage ufite ubukwe kwa gatandatu afite uburenganzira bwo kuza kubabaza ati mumbwire ukuntu ikirere kizakimeza isaha izi n'izi n'izi mwemere kumuha ayo makuru cyangwa muyaha inzego za leta nyine radiyo inzego zirebanwa minisiteri bimeze bite aho ngaho ayo makuru ari mu byiciro hari amakuru nakwita ko ari rusange hakaba n'andi makuru aba yihariye ku rwego rw'umurimo hakaba n'andi makuru ya nk'uko wari utanze urugero kwa gatandatu mfite gahunda runaka ese mwambwira za bameze gutayo na yaratangwa bitewe n'icyifuzo ko icyo gihe hari umurongo utishyura guhamagara 6680 ugatanga icyo cyifuzo cyawe ukavuga uti nge mfite gahunda imeze gutya umunsi uyu n'uyu icyo gihe cyo tugusaba ni ukutubwira ahantu iyo gahunda izabera kuko bitewe n'imiterere y'ahantu ntago ikirere kiba gisa ahantu hose icyo ubusabwa kugira ngo ayo makuru uhite uyabona ni ukuvugaho iyo gahunda yawe izabera noneho bakaguha amakuru yihariye naho iyo gahunda yawe izabera ariko andi makuru yo hari amakuru ya rusange hari amakuru ajyanye n'inzego z'imirimo dufashe nk'urugero niba ari nko mu rwego rw'itangazamakuru mushobora kuba hari nka reportage mushaka gukora cyangwa hari umupira mugiye gukurikirana hari abameze gute kugira namwe mumenye se turajyana ibihe bikoresho uri mu rwego rw'ubuhinzi ashobora kuba ati tugeze mu gihembwe hagati bimeze gute kuko wabareba bijyanye naho imirimo igeze y'ubuhinzi kugira ngo asanishe uko ikirere kiba kimeze na gahunda ze za buri munsi ari bukore abajyanye abakora nko mu bikorwa remezo nabo hari amakuru y'ibanze bakenera uretse ibipimo by'igihe kirekire byo gutegura wenda niba ari umuhanda ugiye kunyura ahantu ariko niyo dufate nk'urugero niba agiye kumena kaburimbo ifite igihe igomba kumira bitewe n'ibipimo byawe icyo gihe agomba kumenya ese ikirere kiri bureke kiri bunyemerere ko ibinateganije biri bugende neza cyangwa mbisubike nzabikoresha ayo ni umwihariko wa buri rwego rw'umurimo ariko hakaba n'andi makuru aba ari rusange ariko amakuru dutegura agenewe buri muntu wese kugira ngo ayakoreshe muri gahunda mu gutegura igenamigambi rigena gahunda ze kugira zibe zinoze atazatungurwa bwana prime hari amaproje cyangwa gahunda zihari mukoramo cyangwa mukorana nazo mu kubungabunga aya mazi hano mu Rwanda cyangwa bimwe gutyo muhagaze gusa mukora gutyo turakora kuko ikigo gishinzwe umutungo kamere w'amazi mu Rwanda ni ikigo cya leta gifite imirimo myinshi rero ikorwa hano mu gihugu aha kugira ngo byumvikane neza nagukira muri make inshingano z'iki kigo iki kugira ngo reka zikubire mu bintu bitatu ikintu cya mbere iki kigo imirimo gikora yigendeye ku nshingano zifite gifite imirimo yose ijyanye no kurwanya isuri nubwo dufite abafatanyabikorwa se cyangwa ibindi bigo cyangwa za minisiteri ariko nubwo natwe tubyikorera nk'ikigo ariko ni twebwe dufite inshingano zo kwereka ahagomba gufatwa neza gucibwa kurwanya isuri tekinika zigomba kuhakorerwa nimba ari uguca amaterasi y'indinganire nimba ari ugutera ibiti bivangwa n'imyaka guca imirwanya suri ibyo byose izo tekinike nitwe tuzigena naho zigomba kugera naho zigomba gukorerwa ikindi cya kabiri hari imishinga inyuranye yo kurwanya isuri tukorera mu ntara y'iburengerazuba Ngororero Rutsiro Nyabihu Rubavu ibyo tubikora tugendeye mu byo twita ibyogogo ntabwo tugendera uko uturere tugiye dukase tugendera mu byogogo icyogogo ni nahantu amazi ari mu gace runaka asohokera hamwe no kuvuga mu Rwanda dufite ibyogogo dufate 9 imirimo yo kurwanya isuri turayikora mu ntara y'iburengerazuba mu ntara y'iburasirazuba n'amajyaruguru mu gihugu hose hanyuma tukongeraho ibikorwa remezo byo gufata amazi no kuyayobora no kuyabungabunga nk'ubu dufashe nk'aha mu mujyi wa Kigali
dufatanije n'umujyi wa Kigali na ministeri y'ibikorwa remezo mwajyaga mubona ahantu henshi hazamuka imyuzure nk'hari yazanya bugogo ubu ndakeka hashize igihe nta myuzure mubona hariya nibikorwa turiho turakora ikigo cy'amazi gishinzwe umutungo kamere w'amazi gifatanije n'umujyi wa Kigali ya n'imirimo turiho turakora aha Kigali parenti aha mu Kanogo ndavuga nka mu mujyi wa Kigali bya byose nibikorwa tugenda dufatanya no mujyi wa Kigali hanyuma nkaha kuri muhazi muziko hari ibikorwa remezo bya damu imaze gihe yari tangiye gusaza ubu turiho turahubaka indi muzi ibikorwa bijyanye ibibazo byari biri mu birunga amazi yavaga mu birunga akanyura mu mujyi wa Musanze agahagarika ubuzima agatwara n'ubuzima bw'abantu n'ibikorwa remezo hashize imyaka ibiri ndumva nta kintu na kimwe giheruka kwangirika ahubwo amazi yo mu birunga ubu turiho turatekereza uko yabyaza umusaruro kuko nta kiri kibazo ahubwo agiye kuzaba igisubizo ubwendeze kubitubwa kuko ndimo ndibaza amazi no mara kuyafata muyayoboye nka yo muri mu birunga bizagenda bitazajya muzareka agumya temba giye kwa kundi cyangwa wenda muri buze kubitubwiraho nimba hari projet hari mwari mugikomeza ayo nayo ikintu cy'ambere tuyafatira n'ukugira ngo twizeze abaturage n'urwa n'abanyarwanda yuko nta kibazo ayo mazi agomba gusubira gutera nta buzima agomba guhagarika cyangwa gutwara bw'abaturage ibindi hari ibindi bikorwa turiho turakora mujya mwumva kuko hakunze kuba hari hakunze kuba ibibazo by'imyuzure mu gace ka Karubavu mugeze witwa Wasebeya hari yatubifatanijeho leta y'u Rwanda ifatanije na leta y'ubwami bw'abaholandi twabonye inkunga ihagije yo gukemura burundu kiriya kibazo cy'amazi ya Sebeya yajyaga yuzura agatwara ubuzima bw'abantu akangiza ibikorwa remezo ibyo byose ni ibikorwa ikigo gishinzwe umutungo kamere w'amazi gikora ni ukuvuga ngo nahangaha hari imirimo yo gukora amaterasi yo gufata neza ubutaka tumaze ubu ngubu hamaze gukorwa hektari zigera hafi 150,000 bibunzwe mwajyaga mwumva nk'urugomero rw'amashanyarazi ku mugezi wa Nyabarongo cyari gifite ikibazo rwari rufite ikibazo cy'isuri ubu ndakeka abo mu karere ka Ngororero baba batubera ubuhamya kandi kuko kimaze kugabanuka kubera ibikorwa twagiye twakorera ibyo twakorera ibyo tumaze gukora ni byinshi muri make nibyo nababwira ariko twari dufata umwanya twakomeza Jean Pierre hari imbogamizi muhura nazo mu kubungabunga amashyamba imbogamizi ziracyahari icyambere ni uko hirya no hino mu gihugu ahantu hatandukanye nk'uko nabivugaga abantu bashobora gusarura amashyamba atarera ibyo ni imbogamizi zikomeye kuko igiti gifite imyaka kigomba gukura kugira ngo kibe gitanze umusaruro iyo umuntu agikuyeho mbere rero ntago bitanga wa musaruro tugitegereje waba ari w'inyungu bwite y'ubukungu cyangwa se ari na bya bindi twavuze byo gutanga umwuka ikindi twavuga nk'imbogamizi tugomba gutera amashyamba ahantu hose hatandukanye ariko kandi aho hantu hashobora kuba hari n'indi mishinga ihakeneye imishinga iyo twavuga iterambere ubwo rero hari kompetisiyo cyangwa se hari kurwanira ubutaka bugomba kujyaho amashyamba rimwe na rimwe hakaba hashobora kuba havaho igice runaka kinini cyangwa gito bitewe n'uko icyo gice gikenewe kugira ngo hajyeho ibindi bikorwa ikindi ni uko abaturage bashobora kuba dukeneye gutera ubwoko ubu n'ubu mujya mubona ko inturusu zagiye ziba nyinshi twashaka kuzana n'ubundi bwoko bitewe n'ibyo twarebye bindi ugasanga ntabwo izo mbogamizi zirabaye hakaba hariho tuvuga tuti reka dutere ku butaka bwa leta igice kinini cya bwa bwoko twifuzaga ariko umuturage tumureke atere ibyo yifuza ikindi ni uko gutera amashyamba kuyarinda kuba aho ngaho igihe gihe kingana gutyo bikeneramo n'ingengo y'imari rimwe na rimwe bitewe n'ibyo ukeneye gukora hari igihe ingengo y'imari bidahari ariko turashimira cyane igihugu cyacu ko kuva muri iyo myaka yose hagiye hajyaho uburyo bwo kugena ingengo y'imari kugira ngo tuzagere kuri 30% ubu rero tugeze none igihe
abantu bavuga bati reka tuve kuri munsi tukijana tujye handi tujya kandi n'ayandi twateye none dukomeze kuba tuyabungabunga. Ikindi cy'imbogamizi hari abikorera batara benshi kuko burya kugira ngo sekiteri itere imbere kugira ngo igice runaka cya sekiteri gitere imbere nuko abikorera bagomba kuba bazamo bakazamo ariko batera bakazamo babyongerera agaciro bakanazamo bamanaginga cyangwa se babungabunga ayandi yatewe. Abikorera rero turifuza ko hagomba kuza abantu bafite imbaraga kuko umuntu avuga ati wenda ngiye gushyiraho hoteli runaka ingana gutya akanavuga ati nshobora kuba ngiye gukora igikoresho runaka wenda tuvuge triplex akaza akavuga ati nkeneye ibi n'ibi uruganda akarushyiraho tugafatanya kugira ngo icyo kintu kibone cyamurwa. Kuko icyifuzwa cya mbere ni uko amashyamba araba ahari ariko amashyamba araba afasha igihugu gutera imbere ntabwo ari ugufata igiti gusa ngo ukihorere kandi ibyo ngibyo bigasaba ishoramari. Ibyo rero tubifashe byose ni imbogamizi ariko zidateye ubwoba kuko abikorera batangiye kuzamo nk'amashyamba ya leta 36% acunzwe n'abikorera kandi batangiye gukurikiza umurongo leta yashyizeho n'ibyo tuba twemeranyijwe mu masezerano. Ntabwo rero nubwo mvuze ko ari imbogamizi zigenda zikorwaho ku buryo buri mbogamizi yose dufite aho tugiye tugeze kandi hagiye hashimisha. Jean Pierre watubwiye ko umushashazi mwakoze muri Kigali nibura mu barura ko hatimwe hektari amakara aza muri Kigali hektari hafi 380 mu cyumweru ze hektari ntiwaba uzitete urugamba mu Rwanda ute kugira ngo ibyo bintu tugira murabizi ko buri mwaka tuba dufite gahunda yo gutera amashyamba dushobora kugenda tugashyira mu mashyamba nk'5,000 bya hektari tugomba gutera ariko kandi hari n'ibiti bivangwa n'imyaka bigenda biterwa hirya no hino mu mirima y'abaturage ibyo biti bimwe n'ibyo bifatwa bigakorwamo ya makara ariko iyo ufashe ikigereranyo cyatewe mu mwaka nayo aba ari menshi nuko tuyaterera mu gihe kimwe cy'imvura irimo kugwa gusa turareba tugasanga hari ibigomba kugabanya uko byanze bikunze kugira ngo tubashe kugira ya balance. Hari icyumweru twakoze ubushakashatsi mu cyumweru kimwe hari icyumweru dushobora kugiramo byinshi hari ishobora kugiramo bikeya ariko urebye muri rusange mu gihugu hose Kigali irakoresha amakara menshi cyane nk'uko nabivuze iragera kuri 72% ku buryo tudashobora gukomeza kugendera kuri uwo muvuduko byanze bikunze niyo mpamvu ngira ngo inzego zibishinzwe abari abashinzwe ingufu bakoze ibishoboka byose kugira ngo gaze mu mujyi wa Kigali iboneke ntabwo byari uko gusa ari muri mujyi wa Kigali ahubwo ni uko ari naho hakoreshwaga byinshi ugereranyije n'uko igihugu kindi giteye. Bityo rero wenda hari aho uvuga uti gaze kigenda ihindura ibiciro ariko inzego zibishinzwe zigikomeza kugenda zibikoraho ku buryo gaze zakomeza kuboneka kandi noneho n'ibikoresho byayo murabizi ko leta yagiye ikuraho imisoro yabyo kugira ngo iboneke ku giciro cyiza ariko hari ibishobora guhinduka ku isoko wenda mpuzamahanga ariko ibi byose bizakomeza gukorwaho ku buryo umunyarwanda uzashaka gukoresha gaze azayibona igiciro kandi nabyo ngira ngo mubona ko n'igiciro cy'amakara kigenda kizamuka nacyo bityo twasaba abantu gukoresha gaze kugira ngo uyu mubare w'imifuka yinjira muri Kigali kugira ngo ijye gucanishwa yagabanyuka ku kigero kiri hejuru kuko ahandi bakoresha inkwi kandi ntabwo batema amashyamba ku buryo urebye Kigali niyo ifite uruhare runini mu kugabanya ubuso buteyeho amashyamba mu Rwanda. Nka Meteo Rwanda mwe hari imbogamizi muhura nazo mwacyaha mu gihura nazo ubu ngubu cyangwa ibintu byose ni amahoro? Imbogamizi zibaho ni imbogamizi duhureho n'abandi nk'uko mwizi ikirere nta mupaka kiba gifite mu mikoranire n'abandi biba bisaba kwihuta kandi buri wese nk'iyo umwe akererewe gatoya gutanga igipimo urumva n'abandi bibagiraho ingaruka natwe nk'ibyo dushinzwe gutanga natwe tuba dusabwa kubitangira ku gihe kuko dukorana ku rwego rw'isi hari umuryango mpuzamahanga World Meteorological Organization duhuriramo twese haba ku rwego rw'akarere hari ibyo tuba dusabwa rero kugira ngo tubitange byihuse n'abandi bagenzi bacu bo mu bindi bihugu. Imbogamizi nini ni imihindagurikire y'ikirere kandi murabona ko tureba twese muri rusange nk'amashyamba mwatubwiye ko mwizihiza uyu munsi tariki ya 21 meteo ni kuri 22 amazi ni uyu munsi mwizihije gute iyi minsi muri iki gihe cya korona mwebwe namwe mwese bimeze bitungu Bwana Prime niwe ugezweho uyu munsi kuko ari umunsi wawe murakoze ubundi ntabwo
navuga yuko ari uko byajyaga bigenda twajyaga twizihiza umunsi mbese twizihiza dufata icyumweru cyose tukashyira hamwe abagenerwabikorwa bacu bose ni benshi bagira barenga 50 hafi ijana tukakora amamurika bikorwa tugasura imishinga ayikorera hakaba hamanama ariko kubera ibibazo turimo tumaze mu gihe kigera ku mwaka cya corona twakoresheje uburyo bugendanye no kwirinda n'amabwiriza ajyanye no kwirinda twakoze ibiganiro haba hano kuri Radio Rwanda haba ku maradiyo cyangwa za televiziyo zigenga hari ibiganiro binyuranye twagiye dukora ibindi ni ibi ngibi ubundi tuba twabatumiye mukadusanga aho dukorera kuri tere kuri field aho dukorera mukaza namu mukirebera ibyo byose ni ukwirinda nukugira ngo duhure n'abantu bake mu rwego rwo kwirinda iki cyorezo cya corona nuko nguko twabiteguye ariko tugatanga ubutumwa tugatanga amakuru yuko tugomba kubungabunga gufata neza umutungo kamere w'amazi turi kugana ku musozo nka meteo hari ubutumwa mwifuza kugenera abanyarwanda muri rusange abantu bagana ikigo cyanyu abakurikira amakuru yanyu kugira ngo kubungabunga ikirere n'ubumenyi bwacyo bikomeze bijye ku murongo nyawo mwifuza murakoze nk'uko mwari mubikomojeho ejo ku itariki ya 23 Werurwe ni umunsi ku isi hose biziza umunsi mukuru w'ubumenyi bw'ikirere uwo munsi watangiye kwizihizwa mu 1961 kugeza ubu iyo tariki ni itariki 23 Werurwe twizihiza umunsi mukuru w'ubumenyi bw'ikirere ejo nabwo tuzawizihiza ubundi bikorwa byawo byo kwiza bitangira mbere ariko ejo by'umwihariko tuzahura ku buryo bwiyakure n'abafatanyabikorwa bacu kugira ngo tuganire tubereke ibyagezweho mu bihe bitandukanye nibyo duteganya imbere kuko n'urugendo tugendamo n'abandi bafatanyabikorwa batandukanye ejo ku byihariye hari ikiganiro tuzagirana n'abafatanyabikorwa gutangira saa 3 kugeza saa 6 bari mu nzego zitandukanye z'imirimo aho tuzagaragaza ese tugeze hehe turagenda ku iyi ntambwe imbere turateganya iki ubwo nibwo butumwa bw'ibanze natanga kuri gahunda y'ejo ijyanye n'umunsi mpuzamahanga wagenewe ubumenyi bw'ikirere ku bindi bisanzwe by'imikoranire n'abandi bafatanyabikorwa twafata uyu mwanya wo gushimira uburyo dukomeje kubana nabo mu bihe bitandukanye byaba no muri bihe bigoye kuko serivisi z'ubumenyi bw'ikirere ntizijya zihagarara no muri ibi bihe bitoroshye akazi gakomeza gukorwa amasaha yose iminsi yose turashimira abafatanyabikorwa uko bakomeje kutugana no gukoresha byaba ibipimo cyangwa amakuru atangwa na Meteo Rwanda bahagamije kugira ngo hazamurwe umusaruro no kwirinda imbogamizi zishobora guterwa n'ihinduka ry'ikirere cyangwa igihe ikirere kitameze neza kandi buri gihe ni urugendo duhoranamo n'abandi kandi turashima iyo nkunga yabo y'ibitekerezo yaba n'iy'ubushobozi natwe buri gihe niyo mpamvu duhora tugamije ko yaba serivisi dutanga igomba kuba inoze kuko ni ishingiro kuko ifatirwaho ibyemezo cyane cyane nko mu kugira ngo hanozwe gahunda mu mirimo itandukanye ayo makuru ibipimo n'ayo makuru by'uko ikirere kifashe ni ishingiro kugira ngo hategurwe gahunda zaba iz'igihe kirekire cyangwa iz'igihe kigufi muri rusange murakoze cyane bana Jean Pierre cyo mwasaba abaturage n'ubwo umunsi wanyu cyo mwawizije ariko ntekereza ko undi muri secteur imwe mukiri kumwe n'undi mu kwiziza iyi minsi ya ubutumwa natanga icya mbere wenda nabwira abantu nuko gahunda yo kwizihiza umunsi wacu nka sekta bawugenye igihe kimwe twe twawugize ejo hashize amazi yawugize uyu munsi meteo izawugira ejo ariko twarabihujije icyo kiganiro tuzagira twese tuzakigirana rimwe duselebratinga kandi tugirana ibiganiro n'abafatanyabikorwa bizaba ku masaha yababwiye abafatanyabikorwa bacu bazaba bariho ubutumwa natanga bwajya mu byiciro bibiri
haraye abaturage batuye mu bice by'icyaro nababwiranga amashyamba mu myaka yatambutse igihugu cyacu cy'imisozi miremire amashyamba yatumye tubasha kukibamo atuma tubasha kuba tudahura n'ibiza biturutse ku misozi kuri imisozi miremire ariko icyo tuzakora n'uburyo tuzakomeza kuyabungabunga bizatuma komeza n'ubundi gutuma igihugu tukibamo no mu myaka izatambuka tuzagira umwuka muzima tuzabaho neza tuzarindwa bya biza bishobora guturuka ku misozi miremire abaturuka mu mujyi wa Kigali cyangwa se no mu abatuye mu mujyi wa Kigali no mu yindi mijyi nababwira ngo amashyamba n'ibiti dutera atuma umwuka duhumeka uyungururwa cyane ko ariho hantu haba hari inganda hari imodoka nyinshi ibyo biti dutera bituma uriya mwuka tuwuyungurura ku buryo tuhumeka umwuka muzima abanyarwanda rero batuye muri iyo mijyi babungabunga ibiti birimo ariko aho ufite muri pariseri yawe wanateramo ibiti ngira ngo dukangure gutera nibura ibiti bitatu aho utuye haba ari hanini ugashobora no kurenzaho ikindi ni uko uyu munsi ni umunsi twizihiza kuva muri 2012 aho umuryango w'abibumbye wateranye kuri 2021 wagennye ko tuzajya twizihiza uyu munsi w'amashyamba ku itariki 21 z'ukwezi kwa gatatu tuza kugira ngo tubabwire akamaro amashyamba yatugiriye kuva mu myaka yatambutse dusaba kubungabunga aya mashyamba dufite kugira ngo isi tuzabashe kuyibamo mu myaka izaza nubwo ubutumwa natanga kuri uyu munsi hanyuma mbararekire ikiganiro cy'ejo aho tuzaba turi kumwe murakoze murakoze cyane Jean Pierre Le Prime tugana ku musozo magambo make ya ubutumwa mwagenera abanyarwanda bakoresha amazi n'uburyo bayabungabunga murakoze abanyarwanda bakoresha amazi uretse ko nta munyarwanda n'umwe udakoresha amazi nta n'umuturarwanda nta muntu wo ku isi udakenera amazi ariko ubutumwa reka muhinire mu ngingo eshatu ikintu cya mbere nasaba ni ugufata neza no kubungabunga umutungo kamere w'amazi reka ntangirire mu baturage cyangwa se abaturarwanda baturiye icyaro bahinga ni ukuvuga ngo intandaro cyangwa se isoko y'isuri ituruka ku mazi ni ukuvuga ngo iyo umuturage ahinga mu byo ashoboye ari ukuca imirwanyasuri yari ugutera ibiti bivangwa n'imyaka biba inshingano ze yumve yuko uko ahinga nta umubwirije ariko agomba gusibura no gutera imirwanyasuri no guca imirwanyasuri no gutera ibyatsi bifata ubutaka n'ibiti bifata ubutaka bitanga ifumbire ikindi cya kabiri ni ugusaba kubahiriza amabwiriza agenga n'imihingire yuko bibujijwe guhinga mu nkengero z'ibiyaga n'imigezi kuko iyo bahahinze baba batanga inzira z'imigezi kujya gutera imyuzure ya hato na hato ikindi cya gatatu mu mijyi uko abaturage twubaka twumve yuko gufata amazi y'imvura amazi ava ku bisenge by'amazu yacu ari inshingano zacu areke kuba ikibazo ku muturanyi areke kuba ikibazo mu guca za ruhurura cyangwa se imikoki ikindi cyanyuma tugana ku musozo no gukangurira uyu munsi ni umunsi mpuzamahanga w'amazi no gukangurira abafatanyabikorwa bose nanabashimira imbaraga bagenda bashiramo shimira na leta yacu kwitabira umunsi w'ejo kugira dusubire tubagezeho aho tugeze naho dushaka kujya mu minsi itaha urakoze cyane ndamushimiye cyane mwumvise byinshi bo rero bavuze ku bigendanye n'uyu munsi mpuzamahanga n'indi minsi mpuzamahanga hariwe yaba ari kubungabunga ikirere yaba ari amashyamba ndetse n'amazi reka dushimire abatumirwa bacu dushimire Prime Ngabonziza umuyobozi mukuru w'ikigo cy'igihugu cy'umutungo kamere w'amazi hano mu Rwanda turabashimiye cyane ku mwanya waduhaye dushimire kandi Jean Pierre Mugabo ni umuyobozi mukuru w'ikigo cy'igihugu gishinzwe kubungabunga amashyamba mu Rwanda turabashimiye cyane ndetse na Gahigi Emabre akaba ari umuyobozi mukuru w'ikigo cy'iteganya gihe hano mu Rwanda turabashimiye cyane namwe murakoze reka tubara rero duhinira ikiganiro ngiye wari wibaye iki kiganiro ndi Bonaventure Cyubahiro ibihe byiza.